Igiki? Murashaka nanjye se kuzajya munguza amafaranga hariya muri SACCO ko? Amafaranga se warayabuze? Amafaranga seka, abantu dusenga twebwe amafaranga se kuyabona biba ari ikibazo, ariko nyine nta kibazo tuba dufite. Impamvu dufite iradutunze. Hari n'igihe dukora ibitangaza byinshi, ni ukuri. Uwiteka yubahwe, ni ukuri. Wowe uzaba ukeneye amafaranga ujye umbwira, nta kibazo, nzajya nyaguha. Ariko nyine ikihutirwa kuri njyewe, icyo nashaka kukubwira nyine, ndashaka kukubwira ko Vuga abandi, ni n'ibintu bisanzwe, hari ikiragoranye? Oya, ntabwo bigoranye. Ntuzi ko batijya kubivuga. Nyine ni umusore mwiza. Oya, ni ukubera Uwiteka niwe wabahaye umwuka wera kubona ko nsa Nyine neza. Ceceka nkubwire nsaba. Ah, nta kibazo. Ko nawe uba wihuta. Ni ukuri, mumbabarire. Nsanga nyine ndagukunda. Ni byiza kuba unkunda, ndagukunda nanjye, mwene data. Byashoboka ko urukundo ndi kuvuga utabisobanukiwe. Ibiki? Si umwenda urukundo, Imana yaravuze dukundane, ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ya, Nyine ibyo ndabizi, ariko urukundo ngiye ndi kukubwira ni urwo kuba wambera umugabo, wakubera umugore, Iki? ukanabyara. Uri kuvuga iki? None se uri kumva ari igifaransa ndi kuvuga? Wowe ukambera umugore? Mami, mami, simbizi, izo ngizo twizeye ko ari burage uri kuntera, gushaka unyumve, ushaka kungerageza. None se nsanga ndi umukobwa mubi ku buryo ntakubera umugore? Pe, uri mwiza pe, ariko nyine uragira ngo mbwire ukuri, uri kungerageza, ushaka ngo byumvishe mu bandi, ushaka kubinyumva bimvamo, simbizi. Oya, genda iseriye, ntabwo ndi kumukinisha, genda gukunda nsanga kandi biri seriye. Mami, nkubwije ukuri, uje kumbera umugore, waba uje kumbera umugore w'igishushanyo. Ngo iki? Gute so? Waba uje kumbera umugore w'igishushanyo, ni ukuri, si ukuri, sinzi kubyumva wowe. Ntabwo ndi kubisobanukirwa. Ndakubwira gutera kenatazi, mami, umva ko nukuri, sibyo? Ikintu nshaka kukubwira ni kimwe, sibyo mami? Urandeba hano, sibyo? Ushobora kuba nankaza, ariko mfite ikibazo mu buzima bwanjye. Ikibazo mfite nta kindi mami, ndi ikiremwa. Eh? Ikiremwa, ntabwo nshobora kubyonera nk'abantu mu buzima. Kanakumva ngo? Miss, nyine niyo mpamvu ngira ngo byikuremo, kandi ndagira ngo bigire ibanga, sibyo? Bigire ibanga, ntuneze abantu ya. Nabundi ejo nakubwiraga, nta mwana ni amazi akonje, ariko aha. Mumeze neza se? Ko mwatinze se? Dutahe, dutahe. Dutahe. Nta kibazo. Tugende, nta kibazo mani, ndakundi ko ubona birangiye. Ibyo birageze, umugore umukora vuba vuba nawe. Shwanya gusa. Ndumva ariko nta kindi. Mani, umeze neza? Mumeze neza. Ni byiza cyane rwose, musigare amahoro. Muragiye? Turagiye, turagiye, kuko amasaha se saa aya ngaya, reba nk'igihe twaziye. Nsezera mami. Yego. Gereye amahoro. Yego. Wose wakoze nawe. Nawe wakoze. Ni mwebwe muduherekeza. Si ubu ntabwo mwatojwe n'umuco tugeze ku kwireba. Nta kibazo, barekeye mwebwe baduherekeza. Bari kwanga kuturenza irembo kuko twafata. Wenda tubazi ko turatega moto. Nta kibazo, bari muramubwiye, ni ukuri, sibyo? Ntawe utaha. Sinamubwira na cya kiremba cyawe se. Chéri, ndaje gato, ndi busy ubu. Mu cyose. Urimo uravugana na cya kiremba cyawe? Ibyo rero, ibyo bintu ari bihe? Ntabwo uzi ko telefone nari nayisize aha ngaha se? None se telefone ye kuba yari iranga ihuriye he no kuba uzi ngo ni ikiremba? Ngo ntabyo nigeze mubwira. Nari nayisize record. Ngo iki? Nari nayisize record. Wasi uri sérieux? Sérieux. Mbese ubu uri kumva ibyo bintu bishimishije ku buryo byagusetsa? Ubwo wantunguye. Ibintu byose mwaganiriye. Wase uzi ko ubwo ngubwo ari ubugome. Aho se kutiteguye ngo ujye mu kazi? Nyine ngewe hari akantu ngiye kureba hariya. Ndaje. None se umukomiseri aranyizera? Icyo kibanza uracyizeye neza? Naribi. Okay, nta kibazo, niba ari uko nguko ubishaka nyine ndaza kubikora, ariko nizere ko uwo mukomisiyoneri rwose ari tayari. Oui. No. Nizere ko nyine umwizeye. No, wamfunguriye ko. Wamfunguriye. Reba aka kana inzara ikamereye nabi. Fasha nukuri. Fasha utampekura. Kana kuzukuru. Allo. Hey. Ase mama wawe. Nukuri ko Imana ihangane ko nukuri. Reba ukuntu kameze. Nukuri karangwaho nindeba nabi. Reba ubugufwa bwaranamye kubera inzara. Reka nkubwire nyine, zamuka hahandi nyine uze uce mu rugo tubiganire. Yego. Oya, biriya byo bigira ikibazo, naza kubikora neza. Mwana. Gira hino mwana, gira hino utabu. Oya, ntabwo ndi kuza. Ni iwanjye. Sibyo. Ihangane. Oya, ibyo ndabikora neza, ewa urumirwa ahubwo. Okay, nari bingaho nyine ngiye kuba nkutegereje bangu. Kandi hano niba tunaduye turajya ahandi. Sawa. Mama adufashije. Adufashije. Dore ho ngewe rwose narirengagije aka kana n'ukuri mfasha akamaro. Cyo kurya? Niyo byaba bikeya. Niyo byaba bikeya. Ntabwo wese byagiye kugufa. Kumbicaye hano, mama kumbicaye mu ntebe. Haguruka, haguruka sha. Hagurutse n'umwana wawe ariko wicaye mu ntebe. Ariko mbega inzu si wumva ntabwo ufite. Bw'iki se? Wicare hano. Akafite ibitotsi. Umwana se. Reka n'inzara wa muntu we. Uretse gusinzira Alexis. Wisinzira, wisinzira. Sibyo? Sibyo Alexis? Alexis? Sibyo? Gake. apeti, uryoherwe. Nta kindi kibazo se kitari icy'inzara muramufitera? Cya ntacyo. Yanshimye. Ndebye urugo rwawe ndibuka. Wibuka iki? Kera natwe iwacu twari dufite urugo rukomeye, urugo rwiza pe. Yego. Hanyuma se? Cyangisha iwacu bamaze gupfa, mushiki wanjye ararufata ararwangiza. Gute? Afata ibintu byose byose twari dutunze ararugurisha sha, agiye kuzagenda agura ibibanza shose, ugura ibibanza bifatika mwana. Se niwe wabagize gutyo? Nta nubwo yaguraga n'ibibanza bifatika, ahubwo uretse yarashoboraga kugura ibibanza biri ahantu barabiyereka ntabwo bari gucuruza, hariho ahonze abagabo. Ateye agahinda pe. None ubwo yarangiye akundanye n'ikigabo, ikigabo kirayamurya kirayamurya. Ubwo nyine nawe yagize imico mibi. Bituma dusabiriza byose kuyobora gise. Mba baranga abashinzwe kurusha uko. Gukoresha imashini. Icyizere cy'ubuzima twaragitaye twese. Ese kuba tukikirisha. Bamufashe. Wasanga utanze kwitegura mbize gusa uragenda. Nta papa wanjye ntabwo bigoranye pe. Uretse musaza wawe. Oya, ni umuntu wari uri gufunguza nyine, uri kubona ko afite inzara byarangiye. Ni uri yewe data umeze mwana kubona apeti. Bravo. Ndaho meze neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Tujya kwa tugiye. Wibereye no muri Kigali. Uranzi se mugabo? Umwana wawe arimo arabungera, reba yaje gufunguza aha ngaha. Ubu ngubu iyo se wa mwana wasize uteye inda kanseri. Uvuze ngo iki? None se Uramubona? Umva nsubiramo neza. Wowe ni Wiyambariye agashati keza, wiyambariye agakweto keza, ahandi turabungera muri Kigali. Umwana wawe reba nk'uko urya uri kumuha. Si ibyo kuvuga urabizi, uyu muntu uramuzi. Ubu wiyibagije ko wasize umuteye inda? Kuki? Ntabwo namuyoberwa, isi si insana. Ubaze natwe kuko atari ko isi twabahangaye. Niko. Bite? Byiza ariko None se uriya ibyo ari kuvuga Ibyo byose bigarukana cyane, ese uyu mwana hano utari kuganira kera kuko nibyo. N'ibyakira. Uramubona ni wowe? Ntabwo byiza ariko. Kuki? Ni biriya nanjye ashaka kunkora. Burya ntabwo ari ibyo nshaka. Ni ibiki ushaka gukora rero? Oya rwose niba rwose yarabikubwiye. Gusa simba wa mwana wowe. Oya genda. Ibyo ntabwo nakoze nabyicujije. Okay, sha ndapfa kuba nkubonye umwana nanjye nawe nsubiranayo. Okay? Yesha. We, yagise. Yagise. Urarya uri menge dore se. Uyu ni papa wawe sha. Mami. Susana kwikiriza. Subiza mwana, subiza. Mami, Uriya mwana ni uwawe. Mami wanjye. Mbaye mbwire ntugumye kunsakuriza umena amatwi. Uriya mwana ni uwawe. Se wa mugani, reka tukurebe uburyo wambaye. Uriya mwana ashobora kuba ari uwanjye, sibyo? Ariko ni n'uwanjye, sibyo? Ariko ni uwanjye, sibyo? Uriya mwana ni uwawe. Mami. Pe. Kera. Kera. Uretse ndaguce mu ijambo. Uraryama ugasinzira ukumva utuje, uzi ko ufite umwana mu gasozi. Utazi n'abana. Ariko ibyo bintu Imana yarabimaniye. Ngaho. Siko mbona baturushije umujura. Yabirwaniye gute se? Njyewe ubwo urabuze n'ikintu navuga. Mbaje kumurangira ngo si niko se ko bavuga ngo wagiye i Bugande byarangiye bite? Hari ibintu bitumvikana. Urasinzira? Nuko yasize atubeshye mu cyaro ngo yagiye i Bugande. Wari uzi ko ahantu wagiye rero nta muntu uzahamenya. None se uyu nguyu niwe wateye imbere mushiki wawe? N'amafaranga wambwiraga mushiki wawe yagurishije za nzu ni uyu nguyu wayariye? Ariko ese mvuge Niko se nsanga mbe? Niko. mvuge iki? Mbwira mugabo we. Mami reka nkubwize ukuri. Ibyo kera narahemutse. Se Sibyo? reba hano. Ndi kumubwira ngo Reba hano nyine tureba. ibyo kera narahemutse, sibyo? Ndahemuka mu cya kanseri. Ariko Imana yarampanye. Simbona. None se nkamukuru amafaranga namukuyeho aho kugira ngo yubakishe ubuzima bwiza, yubakishe nanjye narayafashe nyajyana mu ndaya zanjye, mu ndege zanjye, none uzi icyo cyambaye cyane cyo cyago. Ni ibiki byakubaye? None se cya kibazo cy'ugomba kugura none mwacyumvise. Narakubwiye ati sinshobora kuba Sinzi niba uri mama cyangwa sinzi ko byaturutse. Narindi kukugira komisiyoneri ufite amanyanga ageze aho ngaho. Ahubwo wowe amafaranga yose uri We ibaze kuba iwacu twari dutunze muri komine yose ariko dufite amafaranga menshi, ariko nitwe twari dufite inzu nziza ya mpande enye, niyo nzu nziza yari ihari, ariko ubu naje simba nakubwiye ijyana aracyaki. Ubu se kuba narwaye inkuru ikanyagura ubugabo bwanjye, ubu nkaba ndi umugabo udushinzwe ku isura gusa, njyewe ndishimye ndishimye. Ariko ngiye kureba bandika kurusha uburakari koko. Mbese ubundi bari kwigira iki? Ubusozi kandi ndumufitiye Ese umuntu. koko nta mugani barakaye kurusha ababaye abahemukiye. Njye nta nicyo bahemukiye. Ubusa byose akaba yambaye inkweto nziza. Ariko nanjye byari biri mu nzira kuko Se yambaye inkweto nziza nk'izo. Uyu narahindutse Mbabarira bikunda naho ngiye mu cyumba cyo gusenga, Uwiteka ikaza umutima wanjye agafungura umutima wanjye akamaraho, ariko ubu yagakuriye. Okay, Sandra, reba ukuntu wambaye, urebe uko usa, urebe ati wambaye, urebe n'umwana wawe. Uratekereza? Oya kanseri yagiye bambwira ko yiyahuye. Ah, ese uko rero ukuntu nzagera he nyamubwi n'ukuntu nzagera. Mbega umugabo. Yewe, barabona ko Biragoranye. kugeza aho abantu baza gusabiriza harimo umwana wawe kandi ubizi neza ko umufite hanze aho ukaba utazi aho ari. Nagiye yumva basaba imbabazi ariko sinigeze mbabona. Ubu koko mukuru wanjye mushiki wanjye namenye inkuru aravuga ngo iki? None yari no kumwica arimo ngaho ubundi uruzi. Oya njyana nagiye inama yo kumubwira. Mana yawe. None se ubu Bisa no kwiyahura iyo yarasaze. Yaba atarasaze wabasha guhahira aka kana. Nibura simba mumbabarire mami mumbabarire. Nagiye nagusize afite imyaka ingana. Ntabwo mbizi icyo nzi twaratandukanye maze kugurisha ibintu by'iwawe. Nanjye niko wari ugiye kubigenza, ubigurishe ubundi dushwaka. Please wanyumvishije. Ubwo uri kumva ufite uruvideo. Do iki? Nari imbere y'Imana, nari imbere y'Uwiteka, nari kukubona njya kwatura, nagiye iwawe nsanga umuntu yawe. Ntabwo umugenda ndagusiga dore gutangira no kwiga. Harya ngo wanasengaga gusa wasengaga no amasengesho yawe ukumva ko Imana iri Iyo yanjye atanasohoka. Kuko ni wowe wakora ibyo bintu. Komisiyoneri naguhaga ntwongere kubyiruka mu byihorere, sibyo? Nanjye nzabyikora cyangwa nshake n'ubundi, sibyo? Kandi birangirire hano. Cyoko amarira warijije mushiki wawe, amarira warijije. Reba ariko kuba azagukurikirana. Nakuye umwana sinamuguha wamuteka Kigali. Jya vuba sha, jya vuba tugende. Ese ngo uri kwiriza koko? Ese nawe inzara wari ufite kuko urimo urarya nk'abana. Jya umenya ko umaze. Reba umwana wawe. Reba umwana wawe. Isombe se ko amaze iminsi itatu anayihuta yonyine kugira ngo arebe ibindi. Reba umugabo yitaho. Ibyo biryo byose sha ntukarobanure. Sibyo? Ibyo byose. Oya.